Turabashimiye kandi tubahaye ikaze ku rubuga rwacu rwa Iyarure TV. Njya muri kumva nk'uko bisanzwe ndi MC Theo, nushaka unyite Pastor Theo. Imana rero ibaha umugisha, mwe mwiyandikishije kuri uru rubuga rwacu mugakora subscribe, mwebwe muri abo kubahwa, Imana izajya ibaha umugisha cyane. Kandi nawe ujye ureba ikiganiro ukagikunda ukakirangiza, ugakora like ndetse na share ukagisangiza abandi. Imana iguhe umugisha. Aho mutwumvira hose rero, aho muherereye hose, turabashimiye, turabakunda kandi turabasengera. Turagarutse mu kiganiro cyiza cyane twabateguriye. Ni ikiganiro kimeze nk'aho ari gishyashya kuri televiziyo, kivuga hambere. Tugiye kuvuga hambere y'itorero, uko byari byifashe, uko byari bimeze, turebe n'uyu munsi uko bimeze. Ntabwo rero turi twenyine, kuri screen zacu murahabona wa musaza mukunda cyane, umusaza umaze kuduhesha umugisha inshuro itari imwe itari ebyiri, kandi yuzuye byinshi. Ni inzu y'ibitabo muri make. Imana rero yamushoboje kongera kugaruka. Pastor, twongeye kukwakira. Ahimbazwe cyane. Amen. Turakwishimiye, turakwakiriye mu izina rya Yesu. Wakwibwira abadukurikiye? Bene data mwese mukurikiranye Iyarure TV, ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ni Revera Pasiteri Hamenyimana Jean. Mumaze iminsi munyumva tuganira ku biganiro bijyanye n'itorero, cyane cyane umuryango wa Gikristo. Muri make rero ibyigisho mfite ni byinshi n'ubuhamya mfite ni bwinshi. Byabaye ngombwa ko nongera kugaruka kugira ngo ncubure n'inyigisho y'ubushize nashigaje y'abubatsi ingo. Igice cya kabiri icyo ndibuze gusukura, ariko ubu ngubu tugiye kubanza ku mateka y'itorero n'uburyo byari bihagaze tumaze gukizwa. Urakoze Pasiteri. Uyoboye ayahe matorero batakuzi? Itorero ryawe uyoboye ni irihe? Itorero ryanjye nababwiye ko mba mu itorero ryitwa Eglise de la Bonne Nouvelle pour les Rachetés Imbereri, ariko rikorera hano mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi. Ahandi rikorera mu murenge wa Shangi mu karere ka Nyamasheke. Ahandi rikorera mu murenge wa Bugarama mu karere ka Rusizi. Ni ayo matorero atatu dufite. Yego. Abanyetorero ba EBR turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Imana ibaha umugisha. Hanyuma rero Pasiteri, tutari twasenga ariko abanza ukadusengera, banza dushyire imbere y'Imana kuko ikiganiro tugiye gukora kirakomeye. Banza dushyire imbere y'Imana. Banza dushyire imbere y'Imana mbere yo kugira ngo dutangire ibindi byose. Turagushimiye Mana yacu, Mana ishobora byose. Turagushimiye kuko uri umukoresha wacu, umuyobozi wacu mwiza. Turagushimiye muri iki gitondo duhaye cyo kugira ngo twongere tugaragare kuri iyi TV wemeye kwibaho Iyarure. Hari ijambo rero tugiye kuvugira aha ngaha, hari ubuhamya tuba tugiye gutambutsa. Mana, turasaba ngo imbaraga zawe aba arizo ziyobora n'ibi byuma, kuko ntawe wowe udakorera. Uyobore n'ibi byuma kugira ngo bitazajya bigenda byica gahunda y'imirimo yacu. Ubwo rero turasabye ngo umwuka wawe wera agumye kudufasha no kutuyobora kugeza ubwo turi turangize nawe ibyo ushaka, ariko bitambutse neza. Tubyambaje mu izina rya Yesu. Twaririmba noneho yandirimba. Ndirimba 69. 69 mu Gakiza. Igihugu cyiza kiradutegereje mu ijuru,
kizicarwamo n'abatowe na Yesu, kandi iminsi turimo nayo ni kwihita n'ingoga, uwihanganya azaragwa icyo gihugu. Dore ubwami bw'Imana buregereje, dore ubwami bw'Imana buregereje, mutima wanjye w'amaso utungane iminsi yose, dore ubwami bw'Imana buregereje. Kandi abantu benshi barananiwe gutegereza, ubakangutse vuba bya bimenyetso, kuko ijambo ry'Imana rishaka gusohora vuba. N'ukuri tubona ko Yesu aza vuba. Dore ubwami bw'Imana buregereje, dore ubwami bw'Imana buregereje, mutima wanjye w'amaso utungane iminsi yose, dore ubwami bw'Imana buregereje. Nshuti bakundwa, dore ubwami bw'Imana buregereje, iyo niyo ndirimbo twaririmbaga, nubwo tutayirangije. Ni indirimbo ya 69 mu ndirimbo z'agakiza. Nawe wayireba ukazayiririmba ukumva ubutumwa burimo. Ni ubutumwa bwiza cyane. Pastor, uyu munsi rero tugutumiye nk'umuntu w'inararibonye kugira ngo tuganirire ku mateka y'itorero yo hambere. Niyo mpamvu ikiganiro twakise hambere, ariko kikaba gishamikiye mu iyobokamana n'ubundi, kugira ngo abantu dusobanukirwe ese ni iki cyariho hariya, ni ubuhe bubyutse bwariho. Ariko tutari twajya mu ntego yacu neza, reka tukubaze tuti ni ukubera iki dufite Bibiliya imwe ariko tukagira imyizerere y'amadini atandukanye? Tubona nk'itorero ryabanjirije ayandi ni Kiliziya. Kiliziya buriya yabanjirije ayandi madini, aho tubona yatangiye mu kinyejana cya 4, aho ni mu mwaka wa 461, no muri 538 niho Kiliziya Gatolika yakomeye cyane. Ntabwo byatinze, hahise hakurikiraho Isilamu yaje mu kinyejana cya 7, muri 622. Bidateye kabiri abaporotesitanti babaraje, aho ni mu kinyejana cya 16, batangijwe na Martin umupadiri. Wenda singiye kujya muri byinshi cyane kuko mfite urutonde rw'amadini n'igihe yaze n'igihe yatangiye n'abayatangije, ariko mu by'ukuri ubona yuko hagiye hagaragara kuvuka kw'amadini buri munsi, uko umutima uteye idini ryavutse, kandi barasoma Bibiliya imwe, ariko ugasanga imyizerere iratandukanye. Kuri wowe byaba biterwa n'iki mu by'ukuri? Ikibitera ni uko abantu benshi badashinga amadini ari umuhamagaro w'Imana, ahubwo bagashinga amadini kubw'inyungu zabo, kubw'ibyo bararikiye bashaka, yishakira indamu, ariko atari umuhamagaro w'Imana. Ubwo rero iyo agiye gukora bene ibyo, ntakora iby'Imana ishaka, ahubwo akora ibyo ashaka. Yego rwose, uko ni ukuri. Urasatuye, uhita
ubaga nta kinya rwose. sinshobora kubica ku ruhande ndabizi. Hanyuma rero muri iryo yobokamana rigizwe n'amadini atandukanye hagenda hagaragaramo ibintu bigiye bitandukanye nakwita nk'ubuyobe. Reka nze aka kantu kaba kankundiye mana yanjye yaho kari gakunze nkwereke ishyano ririmo rigwa hano. Hari umupasiteri wadutse i Kigali arimo arabwiriza afite na mitsingi yambaye noneho na wa mwenda waje wambaye. Urumva reba wifiriho urumva yuko yambaye ikora ya gishumba afite mitsingi arimo aranywa aranavuga ngo haleluya Yesu ashimwe, ngo kunywa ngo nta kintu bitwaye n'iki n'iki. Noneho twagiye twumva n'inkuru nyinshi. Muri Kenya hari umupasitoro witwa Paul Mackenzie I think. Uwo mupasiteri yari afite ideoloji yo gushuka abakristo ngo biyirize mpaka bashizemo umwuka niho Imana iri bubakire. Ngira ngo ubutabera bwa Amerika bwaje kumuta muri yombi, bagenda bataburura n'imirambo. Ubwo mperuka kumva amakuru yari igeze kuri 400. Iyo nkuru n'ubwa mbere yumvise. Uwo yari umupasiteri, nibwo bwa mbere yumvise. Bamwita Paul Mackenzie. Uwo mupasiteri yari afite urusengero rukomeye hariya i Nairobi muri Kenya. Yego, abantu barenga 400 bataburuwe mu cyanya cy'urusengero, agenda bica gutyo gutyo abashuka, kandi we ntiyirize ngapfi. Tuzabona abo bita abapasiteri kakande mu nsengero zabo usanga barimo bakina umupira ariko bagusha abantu. Bagakina bara wajya gukora kuri bara ukitura hasi. Abantu bazajye kuri social media bazabibona. Ku zindi social media tubona abapasiteri babwiriza bambaye amajipo n'inkweto ndende nk'iz'abagore. So nimba ari komedi baba bakina ntabwo mbizi, ariko nabwo nubwo yaba ari komedi bari abantu n'intumwa za Satani, kuko biriya bintu ni ibintu biba bigayisha itorero ry'Imana n'umurimo w'Imana cyane. Bakorera Satani mu buryo bumwe cyangwa ubundi, gusa akenshi ntabwo ari komedi. Nk'uwo Paul Mackenzie ntabwo ari komedi. Abo pasiteri kakande ni umusaza w'umukambwe, ariko afite uburyo akinishamo abakristo wajya gukora kuri baro ukitura hasi. Nzagenda mbikwereka. yego, Ndimo ndashaka kugira ngo tuze kugera ku bibazo dushaka kukubaza, tukwereka amahano ariho muri ino minsi kandi akorwa n'abitirirwa izina ry'Imana, abapasiteri ndetse n'abarayiki cyangwa se abakristo. Ibyo bintu byose bigiye biri mu itorero. Hanyuma rero twebwe tukibaza tuti ibyo twaburiye ibisubizo nk'abana batoya, tukavuga ngo reka dutumire umuntu nkawe w'inararibonye agira icyo aduhanuraho, ahanure n'itorero n'abayoboka inzira y'Imana muri ino minsi, kuko ubona yuko turi mu gihe cy'umwijima, aho abantu bari gukabakaba Imana, bari gushakisha. Iyo dusomye mu rwandiko rw'Abagalatiya ibice 3, urwandiko Pawulo yandikiye ab'Igalatiya ibice 3, wenda duhere ku murongo wa mbere twumve. Yemwe Bagalatiya b'abapfapfa, ninde wabaroze? Mweretswe Yesu Kristo nk'uwabambwe ku musaraba mu maso yanyu. Ibi byonyine nibyo mushaka ko ibi byonyine byo nshaka ko mumbwira. Mbese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka, cyangwa se nuko mwumvise mukizera? Ku murongo wa 3 niwo nshaka cyane. Muri abapfapfa mutyo, mwatangiye iby'umwuka none mubiherukije iby'umubiri. Ibyo urabyumva? ntabyumvise. Mwatangije ahangaha Paul arimo aragaya rino torero. Mwatangije iby'umwuka none mubiherukije iby'umubiri. Yego, Reka twihute dusome irindi jambo. Nagira ngo dukore introduction neza, twinjire mu kiganiro neza. Mu gitabo cy'umuhanuzi Hagayi ibice 2
dusome umurongo wa 3 twihuse. Haranditswe ngo mbese muri mwe hari usigaye wari warabonye ubwiza bw'urusengero rwahoranye mbere, kuri ubu rurasa rute? Uko mururuzi si nk'ubusa. Ahangaha aya mateka abantu barayazi, uru rusengero rwari rwarashenywe ariko ruza gusanwa. Ariko ngo hakaba hari abasaza bari bazi ubwiza bw'urusengero rwa kera. Yego. Barebaga urwo ngurwo rwubatswe rero bakabona ni nk'amahero, bakabona ni nk'ibishangara, ngo bakicara bakarira. Ngo bakicara bakarira, ariko Hagayi arababwira ati uko murureba si nk'ubusa. Ati murabona ari nk'ubusa. Wenda ku murongo wa 9 arabahumuriza ababwira ati ubwiza bw'iyi nzu bwo hanyuma buzaruta ubwa mbere, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Ariko urumva ko haruguru abasaza barizwaga n'ibyabaye, bakavuga ati twari dufite urusengero ruzima none batwubakiye igisharagati. Ahangaha nk'abasaza bakijwe kera bakaba bareba ibikorwa ubu ngubu. Ntabwo mumeze nk'abari abasaza bakiriya gihe bo mu gihe cya Hagari. Ntabwo murimo murizwa n'imirimo mibi irimo ikorwa uyu munsi. Ntabwo murimo murizwa n'ibizira byinjiye ahera uyu munsi byashyizwe imbere. Aho abantu bajya ku ruhimbi bambaye nk'indaya, utabatandukanya na maraya. Aho abantu babwiriza barimo basoma mitsingi bambaye n'imyambaro ya gishumba. Ibyo bintu ntabwo bibariza mu mutima. Rero reka twihute tugere ku ngingo hari twateguye kugira ngo nawe tuguhe umwanya noneho utuganirire, kuko tuba dufite ibibazo byinshi mu by'ukuri. Tuba turi mu rujijo rwinshi cyane kugira ngo hari wenda mube mwatujijura. Niyo mpamvu tubafite kandi mugomba kudufasha kugira ngo ahari wenda tujijuke. Ikibazo cya mbere tukubaza, turakubaza ku mateka y'itorero ry'Imana uko ryari mu gihe mwakizwaga, ububyutse mwari mufite muri icyo gihe. Watuganiriza mu by'ukuri mu itangira ry'itorero igihe mwakizwaga uko byari byifashe, uko byari bihagaze. Karibu sana, karibu rwose. Murakoze cyane. Icyo ni ikibazo cyiza mumpaye. Ariko ndagira ngo mbabwire, ngira ngo wakwibutsa abantu igihe wakirijwe, igihe wakirijwe, umwaka n'imyaka wari ufite, kugira ngo abantu bumve koko ko ibyo bintu ugiye kuvuga ubizi. Yewe ubundi nakijijwe muri 90. 90 kandi nari mfite imyaka 34. Yego. Ariko maze gukizwa, kugira ngo mu buhamya natanze ubushize nababwiye ko icyatumye nemera gukurikira Yesu kugira ngo nkizwe ni imirimo yakoreye mu muryango iwacu, nkabona akijije mama gutya. Kandi mama yari arwaye indwara n'abapfumu bananiwe. Ariko mbonye umukozi w'Imana wuzuye umwuka wera, batangaje itangazo ko aza gusengera abarwayi bagakira. Bamusengeye arakira, imyuka mibi imuvamo. Icyo cyatumye nizera ko Imana ibaho, kuko ntajyaga nanjye nemera ko Imana ibaho. Cyatumye nizera ko Imana ibaho mbere kuri icyo gitangaza, kandi mpita mfata icyemezo cyo gukurikira Yesu nivuye inyuma nta marangamutima. Muri make rero amateka y'itorero ry'icyo gihe igihe nakizwaga, cyari igihe abantu bari bafite inyota yo kumva ijambo ry'Imana. Bari bafite inyota nyinshi, bari bafite inyota nyinshi. Baryumvira munsi y'ibiti, baryumvira munsi y'ibiti. Abenshi icyo gihe muri za 90 ibitangaza byari biri kwikora mu itorero ryacu. Hari umupasiteri w'umunyamwuka ufite ijambo, yagendaga ahamagara n'abandi bapasiteri banye hirya no hino. N'uyu nguyu
watumye nemera wakijije mama yari umukongomani. Itorero rero ryacu ritari byuka, abaturage bose, abakristu bose bemera iby'umwuka, kandi mbere ntabwo iby'umwuka babyemeraga. Yego. Muri icyo gihe rero inyota cyane bari bafite ni uko twashoboraga kugenda no mu birometero 20 twumvise ahantu habereye igiterane, tukajya kumva ijambo ry'Imana, tukajya kumva iby'Imana ivuga. Icyo gihe rero umwuka w'Imana yari atangiye gukora imirimo, atangira no kuvuga ibizaba. Muzi neza ko umwuka twahawe, Yesu aravuga ati nzaboherereza umufasha kubana namwe, kandi uwo mufasha ni umwuka w'ukuri, azababwira n'ibyenda kubaho. Yego. Umwuka rero ajya atanga amatangazo y'ijuru, akavuga n'ibigiye kuba ku bantu bayo. Niho umwuka yagaragaje ko abantu bo muri iki gihugu nimwihane, kuko iyi si yanyu igiye kurimbuka. Twabibwiwe ari uko itorero ryageze riri mu mwuka, risenga risabana, n'umuremyi. Abantu benshi barahaguruka barihana, bararira, kuko umwuka yavugaga yeruye abantu bagiye kurimbuka. Muri rusange rero aho ngaho niho nafashe n'ibyemezo yuko ngomba kumvira umwuka. Icyo umwuka avuze ngomba kucyumvira. Amen. Amen. Ngize amahirwe rero nanjye uwo mwuka Imana iza kuwumva. Yego. Ihumpaye nanjye umwuka akajya anganiriza, akambwira ibintu, akanyobora. Nasenga namugisha inama, umwuka akansubiza ati iki kintu gikore cyangwa ntugikore. Mwuka w'Imana rero ni umusimbura wa Yesu Kristo wakoreraga mu gihe cy'umubiri ari hano ku isi, ariko mu gihe cy'umwuka, umwuka ni umusimbura wa Yesu Kristo, kandi ni umwuka wa Yesu. Ntabwo ari umwuka w'umudayimoni, ntabwo ari umwuka w'umuntu wapfuye, ni umwuka wa Yesu Kristo wapfuye akazuka ikuzimu mu bapfuye. Niwo mwuka yasutse ku bantu. Amen. Kugira ngo bagwize imbaraga, bagwize n'ubwenge. Sibyo? Ibyo umwuka akora ni ibintu by'ibitangaza, kuko ubundi Yesu yitwa igitangaza. Akora ibintu by'igitangaza, abawihangira ntabwo bashobora gukora nk'ibyiwe, kuko ari umwuka wa Yesu, kandi Yesu ni Imana. Nakomeje gutyo kugeza kuri uyu munsi wa none. Umwuka yanyoboye neza, kandi umwuka yampaye kuzinukwa ikintu cyitwa icyaha cyose. Ndamushimira uwo mwami wanjye uburyo yangendereye, uburyo yampamagaye ashaka kunkiza akaga kari kagiye kubamo no muri iki gihugu. Umwuka aragahoraho, kandi abamwubaha bakamwizera nibo banyamahirwe masa. Uwo mwuka rero ntacyo namuveba, kuko kugeza kuri uyu munsi ntavuze byinshi, yanshoboje ibintu byinshi, kandi nanjye ankorera byinshi, yansindiye intambara nyinshi. Kugeza kuri uyu munsi wa none ntabwo aranjya kure, turacyari kumwe, kandi ndamushima aho ngeze no muri iyi myaka kubera umwuka wera nemeye kwakira. Mu gihe rero cyacu, igihe nakizwaga cyari igihe cyiza. Abantu wababonaga bafite umwete wo gusenga. Pasiteri yashyiragaho ibihe by'amasengesho ya burakeye, agashyiraho ibihe y'amasengesho yo gusenga nibura ku munsi wose, itorero rikaza ryose kugira ngo rihugura ryigishe, ukabona abantu baza ari benshi, kuko cyari igihe kiri mu bushake bw'Imana. Icyo gihe rero sinakirondora ngo girangize, kuko ibyiza nabonyemo n'ibitangaza nabonyemo sinabivuga ngo birangize. Abarwayi barakiraga, dayimoni bagahunga, abantu bagakizwa ku bwinshi, abantu bagakizwa ku bwinshi. Ibyo nibyo nabonyemo.
hanyuma se pasiteri ugize amahirwe rwose arasekeye, ahari wenda twakwibaza, ariko ntabwo turi bwibaze kuko dufite uwo tubaza. Tugize amahirwe ko wakijijwe mbere ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Iyo jenoside yabaye muri Mata 1994. Ubwo bubyutse bwaba wabonye muri 1991, 92, 93, jenoside ko yagezemo abo bakristo benshi mwasenganaga, ngira ngo nawe hari abuzi mwasenganaga, bavugaga ku ndimi, buzuye umwuka wera, ariko jenoside itangiye batangira kwica. Byaba byaratewe n'iki? Kuki ubwo bubyutse bwahise buyoyoka bagahita binjira muri jenoside bakica abantu bakagira gute? Ngewe nkubwira, abagiye muri ubwo bugome n'abishushanyaga batari barakiriye Yesu. Yego. Ariko umuntu wakiriye Yesu 100%, ntabwo ubwo bugome yabugiyemo, ubwo bwicanyi ntibabugiyemo, kuko n'uyu munsi ndabafite abo twasenganaga bagihari, bagihamya Yesu. Kandi n'icyo cyumba, uko twari turi muri icyo cyumba, abenshi baracyarimo. Nta muntu wari muri icyo cyumba wagiye mu murimo w'ubwicanyi, ntawe. Abagiyemo b'ubwicanyi yenda niba abakristo basanzwe b'inyuma, batigeze binjira mu mbaraga z'umwuka, batigeze baba abarokore nyabo. Ariko nta murokore w'icyo gihe wari wuzuye umwuka wera wigeze ufata icyuma ngo yajya kwicunda. Umwuka yarabarinze cyane. Yego. Imana ishimwe. Urumva yuko barukurikira izindi, babandi baje bahuye batahamagawe, nibo bagiye bijandika mu byaha. Hanyuma rero ubu umaze kutubwira uko byari bihagaze, tugiye kureba noneho nyuma ya jenoside. Nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994, umurimo w'Imana waje gukorwa gute mu gihe cy'ibikomere byinshi? Ubwo nibwo turi bugere ku kibazo cyacu kivuga ngo itorero nyuma ya jenoside noneho ryari rihagaze gute, uko mubibona uyu munsi kugeza uyu munsi. Tubwiye mbere ya jenoside, buriya ni nk'ibika bibiri. Nyuma ya jenoside noneho umurimo mwawukoze mute? Hariho abishe, hariho imiryango y'abishe, hariho abishwe n'imiryango yarokotse ifite ababo bishwe. Mwavuze ubutumwa gute mu bwo rwikekwe no mwayo marira no muri ibyo bikomere? Watunoforeraho gatoya mu by'ukuri ukuntu byari bihagaze. Uyu munsi wa none, nyuma y'ibyo byago bimaze kuba, abari barokotse ndetse n'abakristo batabasha kwijandika muri ibyo byaha, twari dufite umurongo tugenderaho twahawe n'Imana. Kuko Imana yaratubwiye ati nimukomeze abantu musenge, ati kuko hagiye kubaho ikintu cyitwa amahoro. Nzabazanira ubutegetsi buzahesha abantu amahoro. Urumva? Atariko abantu bamwe agahenge k'amahoro ntandi gutanga, bazagwa bamwe mu mudamararo bibagirwe iby'imirimo yanjye nakoze. Ubwo rero Imana niyo yayoboraga ati abarokotse bari bahari, mushaka ukuntu mubafasha, mubegere, mubakomeza no mu ijambo, kandi munabahumuriza. Umurimo rero w'ivugabutumwa ntitwawuretse. Icyumba cy'amasengesho yewe nari ndimo, nari nakiyoboye, twagumye gukora gahunda zo gusenga za burakeye, zo gusenga nk'uko twari dusanzwe dusenga twigisha n'ijambo ry'Imana, kandi tukagerekaho no gutanga inkunga zishobora gufasha
abo bantu bagize ibyo byago, inkunga z'umubiri, kubahingira, tukajya kubafasha guhinga, tukajya kubafasha yenda guteranya nk'amafaranga, abatari bafite imyenda tukabagurira imyenda kugira ngo bambare, noneho tubafasha mu buryo ubwo aribwo bwose. Naho kuba bamwe twagiye tunagerageza gukora kubaka utuzu duciriritse, ariko gashobora kubaho. Harimo abarokotse bamwe bari bari mu itorero, ndetse babaga no mu cyumba cy'amasengesho, barahari, abadamu barokotse barahari. Hanyuma uyu munsi rero wa none itorero muraribona gute, rihagaze gute? Itorero kuri uyu munsi wa none, yewe uko ndireba n'ibikorwa mbona, yego, ryasubiye inyuma, ibona ryarasubiye inyuma, ryavuye mu nshingano yaryo. Kubera iki? Kubera ibihe birushya bigezemo. Itorero rigeze mu bihe birushya nk'uko Pawulo yabihanuriye Timoteyo, urwandiko rwa 2 rwa Timoteyo 3 ku murongo wa 5. Unabishatse wareba ayo magambo ukayasoma, abantu barebe ukuntu tubasome ibihe birushya byagondoje cyangwa byavuguruje amatwara y'abakristo bamwe bari bafite, byagamburuje ibihe birushya byagamburuje abiyitaga abakristo. Ibihe biratugamburuje, abiyitaga abakristo atari bo ari abemeraga. Reka dusome Timoteyo, urwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo, ibice 2 ku murongo, duhere ku murongo, urwandiko rwa 2 Pawulo yandikiye Timoteyo, ibice 3 duhere ku murongo wa 1 kugeza 5. Umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Abameze batyo ujye ubatera umugongo. Aya magambo ko numva arongoye itorero rya none. Ni itorero rya none, nuko iyo niyo shusho yaryo. None se ko bafite ishusho yo kwera, ni ukwiyoberanya ariko bagahakana imbaraga za kwa kwera. Ni ukuvuga ngo ntibemera gutegekwa na za mbaraga za kwera, zo kwera. Imbaraga zo kwera ni zira z'umwuka wera. Ntabwo bemera ko umwuka wera abategeka, abayobora. Ntabwo bemera kubaha ijambo umwami wabo yabahangiye. Muri make igisubizo uduhaye numvisemo nuko itorero ubu rigeze mu bihe birushya, niho rihagaze, aho abantu bikunda, bakunda amafaranga, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Ariko ikibazo bafite ishusho yo kwera, nka wa mupasiteri nakubwiye mu mujyi wa Kigali wambaye kora ariko arimo asomana mitsi, ndaza kukakwereka uraza kumva. None se ngo wavuga ngo ni umupasitori, afite ishusho y'abapasitori ariko si umupasitori. Umupasiteri wuzuye umwuka wera wa Yesu Kristo ushobora gukora bene biri. None se pasiteri, mu by'ukuri njyewe nkurikije uko mbyumva, mu gihe cyashize mwasengeraga mu biti, munsi y'ibiti, mu dusengero dushakaje ibyatsi, ariko mwari mufite umwuka. None se uyu munsi mbona itorero ryarateye imbere mu buryo bw'umubiri, insengero z'ibitabashwa, za katedrali, urumva amatafari ahiye yubatswe nazo, ibisenge byiza, amarangi, altare zirimbishijwe, yemwe n'abapasiteri bari sumati, nta wambara ibirenge, bose bameze neza. Yego, mu by'ukuri ubona itorero ryateye imbere mu buryo bw'umubiri n'umwuka, cyangwa se ryateye imbere mu buryo bw'umubiri gusa? Itorero
ryateye imbere mu buryo bw'umubiri. Ariko impamvu nkubwira ngo ishobora kuba ryateye imbere mu buryo bw'umubiri, ntiwibwire ko ahenshi ari na za mbaraga z'aba bakristo, ahubwo abenshi ni uko abayobozi babo ari abayobozi b'abanyamitwe bashobora gushakisha ubufasha no ku bandi bantu yenda b'inshuti zabo, babona n'ubufasha bukaza ariko bakagira ibice bimwe nabo barigisa n'ibindi bijya kumera, ariko bakagira ibice barigisa. Wamuhaye amafaranga aba agomba kumugaragariza igikorwa yamuhereye, ariko ntibashobora kukwereka umubare w'amafaranga baba barabonye yose. Ibyo nicyo gishobora kuvuga, kubera ko kwishakira indamu no kwishakira ibyubahiro ashobora guca hasi no hejuru agashaka ayo mafaranga yacishije mu zindi nzira, ariko akagaragaza igikorwa gifatika kugira ngo abamufasha bamushime. Muri make itorero ryateye imbere mu buryo bw'umubiri. Mu buryo bw'umubiri, insengero zubatswe, imodoka, amashuri, ibitaro, byose birubatswe, ariko mu buryo bw'umwuka ni nk'aho ibisubizo duhaye byasubiye inyuma. Imana idufashe kandi tugire neza pe. Bo, reka tusimbukire ku kindi kibazo. None se pastor, urumva amagambo twahereyeho dusoma mu Bagalatiya, aho Pawulo avuga ati mwatangije iby'umwuka none mubihirukije iby'umubiri. Urumva ritadusohoyeho? Niko biri, iby'umwuka byaratangiye ariko iby'umubiri nibyo biri hejuru, nibyo bishoje. Urumva tutagushije ishyano se kubera bya bihe birushye. Pastor, ngaho rero tugira inama, ugiye kugira inama itorero muri rusange. Hano ntabwo tubwira idini runaka, nabwira itorero, yego, n'abayobotse iryo torero. Ubwo babwira abashumba n'abayoboke b'amatorero hakorwa iki kugira ngo tugaruke ku rufatiro? Bo, ndagira ngo banze mbwira abashumba. Inama ya mbere iboneka muri kiriya gitabo cy'Amatayo 28 kugeza 19. Yego, banze usoma ayo magambo. Reka mbaze nyasoma. Matayo 28 umurongo 19 haranditswe ngo, nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka. Ongera usome. Nongere nsubiremo. Ongera usome ijambo riboneka muri Timoteyo wa 2 ibice 3 ku murongo wa 16 na 17 gusa. Timoteyo wa 2 ibice 3 umurongo 16. Haranditswe ngo, ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka. Amen. Aya magambo arakomeye. Ayo magambo rero igituma nkubwiye ngo niho inama ntangire. Iyi ni inshingano nkuru umwami wacu yategetse abigishwa n'abazizezwa n'ijambo rye. Ubwo byabwiwe abigishwa bari kumwe, ariko anabiteganyiriza abazizezwa n'ijambo rye abigishwa bazava. Abakozi rero kuri uyu munsi wa none b'Imana aribo bakozi b'itorero bashumbye amazina za Kristo. Inshingano nkuru yarabananiye, ntabwo bararangiza inshingano nkuru ya Kristo.
yarababwiye ngo muzagende mwigisha abantu kwitondera ibyo nababwiye byose. Aho kwigisha abantu kwitondera ibyo yababwiye byose, ahubwo barimo noneho barabayobya ibyo Kristo yavuze bakabigoreka, bakabigisha gutanga 1/10 cyinshi gishyitse n'amaturo n'ibiki kugira ngo bahage bubake n'isengero. Ariko Yesu ibyo yababwiye kwitondera kwari ukwigisha abantu iki? Ibyaha. Nibyo wumva nazanye ririya jambo ryo muri Timoteyo, byanditswe byera bigira umumaro wo kwigisha umuntu, kumwemeza ibyaha no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu abe ashyitse. Amatorero menshi, abashumba benshi, iyi nshingano ntayo bakora. None se pastor, amatorero menshi ko harimo inyigisho z'iterambere no guhabwa viza n'abagore no kujya mu mahanga nyine no kubaka amazu no kugura amamodoka, amatorero menshi n'izo nyigisho zirimo nizo zigishwa. Yego nyine, ubase ko bataye inshingano. Hataye inshingano, barayitaye. Abakristo turabagira nama kimwe, Abakristo nibabona umushumba wabo atabageza ku musaraba, atabigisha nk'uko Bibiliya irimo kuvuga, abakristo babigenze bate? Abakristo ko babigenza, nihe nama wabaha? umva nkubwire, kamaze guhereze indirimbo nabonye 174, usa n'uyisoma. 174 yisome. Abakristo rabanza mu gushima cyangwa mu gushima, 174. Ijana na 174 yibasomera. Haranditswe, iravuga ngo jya uba maso wowe muntu wizeye, mu gitondo jya wisunga Imana, kuko umwanzi yoshya abataba maso ngo abagushe kuko ibanga. Noneho Afurika avuga ngo jya uba maso wicogora, jya uba maso senga. Igitero cya kabiri kiravuga ngo jya uba maso no ku manywa y'ihangu, iby'isi byibagije iby'ijuru, weho gira umwanya wo kwiherera ngo usenge umukiza wawe. Igitero cya gatatu, jya uba maso n'umunsi na nijoro, n'umunsi na nijoro, wibuka ibyiza by'inshuti Yesu, ujye umushakisha umutima wawe, mubwire ibikubabaje. Igitero cya kane, jya uba maso hose mu gihe cyose Satani akubikiriye hose ashaka uburyo yaguseseramo ngo yimure umwami Yesu. Indirimbo nayo ifite ubutumwa bukomeye. Iyo ndirimbo ni iy'abakristo. Babe maso, be kwigira ku wundi muntu. Uwo babona Imana yamaze kubahishurira ko uwo muntu nta Mana imurimo, ntibamwegere. Pastor, inama utugiriye cyangwa se ubu ngubu hari izindi bantu bakeneye, ariko tutarasoza ngira ngo nababwire abakristo nizo nsengero z'Imana yemera ishima. Insengero ntabwo ari ibintu nyubako byariye amazi, ntabwo ari amatafari se, ntabwo ari amatafari. Urusengero, dore Pawulo yarabivuze ati ntimuzi yuko muri urusengero rw'Imana kandi umwuka w'Imana akaba ari muri mwe. Umuntu utsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba, kuko urusengero rw'Imana ari urwera kandi urwo rusengero ni mwe. Amen. Niko Yesu yabivuze. Abakristo nizo nsengero z'umwuka, kuko umwuka atura muri bo. Yego. Niba rero umukristo ari urusengero rw'Imana,
nta hantu adashobora kuvuganira n'Imana ye aho ariho hose. niyo wafunga isengero akari ijana ngo abantu ntibinjire mu nsengero, abana b'Imana bafite uwo mwuka ntawe batavuganira nayo. Imana ishimwe. Bagomba gusenga, n'utari gusenga muri iki gihe ni ikigwari, nta mwuka wera yahawe, ntawe yahawe. ubu ngubu ahubwo nibwo amasengesho akataje, nibwo akomeye kuko wa mwuka ari kubabwira aho gahunda igeze yashebuja kugira ngo aze gutwara iki itorero. Amina, haleluya, ndafashijwe. Abakristo bazima rero bari maso, babe maso. niyo ndirimbo nabahaye. Tugana ku musozo w'iki kiganiro, nshuti bakundwa mudukurikiye, hari ijambo Pawulo avuga, ntabwo nibuka aho ryanditse, ngira ngo ahari wenda abantu baza kurishaka, rivuga ngo aho abwira Timoteyo ngo ugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nakigeze mu cya Kristo. Yego. Pawulo ntabwo yabwiye Timoteyo ngo agere ikirenge mu cya Yesu, ahubwo Pawulo ubwe arivuga ati ndakwinginga kugira ngo ugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nakigeze mu cya Kristo. Abashumba tuvuzeho uyu munsi, bariho uyu munsi, abakristo bagera ikirenge mu cyabo, babigireho, bafite icyo babigiraho. Ni ikibazo ndimo kubaza, bafite icyo babigiraho abakristo muri iki gihe cya none? Bagushije ishyano, kubera yuko iki gihe ari n'abashumba cyarabazengereje, igihe kirushya rwose cyarabazengereje. Sinavuga ko abashumba bose ariko bazengerejwe. Yego. Burya ngo no mu ntumwa Kristo yari afitemo abazima ariko akagira n'abari abarwayi. Ubu ngubu abashumba bazima batarwaye, abakristo bashobora kubigiraho, kandi abakristo burya barabamenya. Bariya abakristo bamwe basuzugura, muri bariya abakecuru bato ubona bagendera ku tubando, bamwe nibo bafite Yesu. Bashobora rero kumenya ko umushumba wabo atari muzima, ntibabashe kumwigana kuko atababereye icyitegererezo. Abo ngabo bakurikiza ibyo akora. Nibyo Pawulo yavuze abwira Timoteyo, umaze kubona ishusho y'abo bantu bagaragaza ko bafite imbaraga z'umwuka wera, ariko bagahakanisha izo mbaraga imirimo yabo y'umwijima, bene abo ujye ubatera umugongo. Abakristo benshi abo ngabo rero bazabatera umugongo, ntabwo bazagumya kubabona. Reka tubabwire ko ariyo ntego ya televiziyo yacu, twavuze ngo twayise iyarure. Tubabwire biyarure hakiri kare n'iryo shyano. Pastor, Imana iguhe umugisha rero, ahari wenda kuyavuga si no kuyamara, niko biri. Ngira ngo hano harimo ubutumwa bushobora gukiza umuntu pe. Ubutumwa utanze burimo intungabugingo zihagije, keretse udashaka gukira. Udashaka gukira niwe wagumya kuba imbata y'ibyaha, ariko ushaka gukira wese ashaka yakwiyarura, kuko igihe kiri bugufi, kirakomeye, kandi igihe kiri bugufi, kandi nta gihe gihoraho. Imana ngo ibihe byose yabigeneye ibihe. Habaho ibihe byo kubabara, hakabaho n'ibihe byo guseka, hakabaho ibihe byo kurira, hakabaho ibihe byo kwishima. Buriya ngo habaho n'ibihe by'intambara, hakabaho n'ibihe by'amahoro. Iki gihe rero Satani arwanya itorero, ariko ryo riri kwitegura gusingira amahoro yayo, ubwo shebuja ari yayo. Uwiyarura rero yiyarure. Reka rero tubashimire inshuti bakundwa mudukurikira umunsi ku munsi. Pasiteri, Imana imuhe umugisha. Nimba wakunze ikiganiro cyacu, gisangiza abandi. Nimba utariyandikisha ngo ukore subscribe cyangwa se abone, bikore vuba utaracikanwa, kuko iyi ni kaminuza ikomeye cyane, mugomba kwigiramo ijambo ry'Imana ry'ukuri. Tubazanira abakozi b'Imana basize amavuta, kandi abakozi Imana b'ukuri. Pastor, wadusengera rero dusoza ikiganiro. Turagushimye Mana yacu, Mana ishobora byose.
turagushimiye kuko uri Imana yita ku bakozi bayo. Amen. Turagushimira ko iyi gahunda yose ariho uri kwitegura Mana, kugira ngo ivugabutumwa rigumye rikorwe no muri ubu buryo bw'ikoranabuhanga, igihe insengero zimwe zitari no gukora ariko ikoranabuhanga riri gukora. Nta muntu uzireguza ko atumvise ubutumwa bwiza, kuko byose wowe warabirangije, no mu ikoranabuhanga urakora. Nuko turagusabye ngo ukurikirane amagambo yawe ku matwi y'umuntu wese uzumva ubutumwa bwiza, uzamushoboze nawe kwihana, bahinduke babe bazima, kuko wigeze uvuga ngo ariko nzagaruka ku isi. Kwizera kukiri mu isi, iryo jambo wararivuze. Wari uzi ko hazaba ibihe bigoye birushya, bizananiza abizera benshi, bakaba basubira inyuma bakava mu kwizera. None rero wowe ufite imbaraga zo kugera hose, ubera hose icyarimwe, no ku byuma by'ikoranabuhanga urakora. Umuntu wese uzumva ubutumwa bwiza, Yesu uzajya uhita umwongerera imbaraga, uhumure amaso ye y'umutima, zibure n'amatwi ye yumve ibyo Mwuka Wera ari kubwira amatorero muri iki gihe cya none. Tubyambaje mu izina ryawe Yesu. Ikiganiro hambere nakagaruka kandi naho ubutaha. Amahoro n'imigisha bibe kuri mwe. Amen.